Eka tukubika machupa. Tukwe guri nyandiko. Kuri jabyo ntago yabibaraga urumva wararaguriye ukizera yuko umunsi uri bubeho nicyo cyabaye ariko nta naho n'ifite ukurari naha uyu munsi reka ntangire gutya nyamara ubugore si umuntu umugore si umuntu umunyembaraga cyane ubwo umuntu mwagaca ishyamba gakuburi rugo rugacyari nakafu kuri soko hepfiye mu gikari maze umugabo wamushatse nta mugwana umwumi imana y'imigezi imimaro y'amata nitwa Oscar dushime naho yo yitwa Junior Rumaga umusizi ukomeye cyane umaze kwigarura imitima ya benshi umwe mu byamamare bigezweho muri iyi minsi afite ukuntu afata ubusizi akabuvanga n'umuziki bikabyara igisigo bikabyohera benshi nakubira cyane nkubwira ko ngukunda ukansubiza nk'utabyumvise birengagije ngo urakoze none ndabona uje wuzuye umwuka uvuga umusore biramugora kuvuga igihe cya nyacyo yatangiriye ubusizi kuko ngo ubusizi buravukanwa ariko bwa mbere abona ko yavamo umusizi mwiza yigagamo wa kabiri secondaire gusa ndibuka ahubwo umunsi nakoze igihangano cyakabaye ubusizi abantu bakakishimira ndiga muri secondaire mu wa kabiri badusaba guhimba ikivugo mpimbye ikivugo rero byari amanota bihinduka ibirori mbona abantu byinshi barabyishimiye cyane bansaba yuko ibyo bintu nabikora abize mu bigo by'abemana rero murabizi abaho ibyo bita uburezi gaturika habaye uburezi gaturika bashyiramo igice cy'ubusizi abana bampata kubikora abana twiganaga mbikoza abo twarushanwaga rero mba ndabatsinda kuvubwo rero mitamera nk'umuntu ufatiyeho aho uzabona Rumaga hose haba mu mafoto muri video cyangwa se mu imbona nkubone uzasanga yambaye ishapuri ku kaboko ke yeye aka nakagozi nyabugingo gahoza abanyarwanda aho turi hose gusa igitangaje ngo si umuyoboke w'idini ya Kiliziya Gatolika ahubwo ngo Gaturika. Ntabwo ndumuyoboke b'idini ariko ndo umugaturika urumugaturika ngirukira mu none se waba umugaturika utarariyobotse yego n'umusore utuje uvuga yitonze uganira ibintu birimo ubwenge bwinshi ariko bikabamo kuzimiza cyane ku buryo bikora batari bake kubisobanukirwa haratuje ariko anyuza amakana tetya cyane ngo nta wamushatse ngo amubure keretse ahubwo ngo wabishyizemo umwete muke arambona eh banshakije ntibambone eh cyangwa wasanga uca menshi Oya ntago banchakanye mwete. Subimana. Unchakanye mwete undarambo. Uyu numusore washakiye hose kuburyo uretse kubyina gakondo akaba umusizi umwanditsi witabo n'indirimbo n'ibindi nk'ibyo by'ubuhanzi. Ni numusifuzo ukomeye cyane wabigize umwuga mu kiciro cy'ambere. Cyangwa abantu bakunda kwitabira nka basket. Nsifura Premier Division na volley. Nibinakunda ko umuntu ageza azamuka uko ubusifuzi uzamurwa n'ibikorwa nibinakunda muzagenda mumbona ku podium akomeye nka bari nizigaruka ni byinshi yakoze ni byinshi amaze kugeraho ariko se uretse ibyo nkubwiye niki kindi umuziho Junior Rumaga mu byukuri ni muntu ki reka tumuganireho iyi ni Rwanda Today nitwa Oscar dushime ngo haikaze Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Rumaga, tangira wibwira abakunzi ba Rwanda Today. Nagiye mvuka umutakara na Nyamagana kwa Nanga Ingare niho mu rugo ni mu Ruhango. Cyahoze ari gitarama mbuye mvukamo yahoze ari gice cya Muhanga. Niyo mpamvu giye burya ndi impanga y'uturere. Niga amashuri abanza mu iseminari. Isumbuye nkiga nubundi. Seminari ya hehe? Ibutare. Gukomereza mu bafurere babeze fit mu birambo bya gashari nk'abancoje mu menya muntu n'ubugororangingo muri kaminuza y'u Rwanda mu kigo nderabarezi muri make nduwo nguwo Junior Rumaga yabonye izuba mu mwaka w'1998 yavukiye mu Ruhango nyuma y'umukiri Muhanga gusa uyu musore aba i Kigali kubera impamvu z'ibyo akora ntabwo ari umwuzukuruza wa Nyira Rumaga umugore bita nyina w'ubusizi bw'u Rwanda wari umusizi ku ngoma y'umwami Ndahiro Cyamatare se wa Ruganzu Ndori ariko avuga ko inganzo ye ituma umuzimu we wizihirwa kandi wishimira ko wazukiye mu wundi muntu iri zina wayarihawe na sekuru Nseka nabo iwabo Mutakara na Nyamagana muri Ruhango nyine kuko akiri muto ngo yakundaga kumuganiriza cyane akamugereranya na Nyira Rumaga ariko kuko yari umuhungu akamwita Rumaga Nyira Rumaga afatwa nk'uwatangije ubusizi mu Rwanda
mu bisigo bye bitandukanye byamenyekanye. Junior Rumaga wanseka nabo, ibisigo bye bimaze gukundwa n'abatari bake bumva ikinyarwanda. Uyu musore ni umuhanga koko, ariko akibaza uti ntiyakomora impano. Mu gusubiza iki kibazo, Rumaga ati ni ingabire y'Imana, naho njyewe nakuze ari ibintu nkunda. Nakuze nkunda gutega amatwi ibitaramo, akunda gukurikira amateka y'abami. Yari umuntu wo kuba muri izo mfuruka. Ubwo yigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye ikanzi mu majyepfo y'u Rwanda, umukoro mu ishuri wo kuvuga igisigo ugahabwa amanota niwo wakongesha ikibatsi cy'impano ye. Ati nagiye kukivuga gihinduka nk'igitaramo, bansubirishamo iby'amanota bijya ku ruhande. Kuva uwo munsi abantu batangira kumbwira ko nabishyiramo imbaraga, niho byahise bitangirira. Rumaga yagiye arebera ku bisigo by'abakera nka Sekarama, Kampumba, Bagorozi, Banzabona Riba, Mwabura wa Bwayi wo hafi iwabo mu Marangara ya Gitarama, cyangwa Semidogoro wa Semigege. Ati nano hino nkunda Alex Kagame na Rugamba Spiriani, uburyo batondekagamo ibyabo umva ko biri mu buhanga, ku buryo nawe ushinze w'umuzi ushobora gukura ugahinduka undi muntu. Ibisigo Rumagama z'iminsi asohora biri mu buhanga bwo kuvanga umuziki n'ubusizi, si ikintu gishya, ariko ni bake bakora ubuhanga mu nganzo mu Rwanda. Gusa intego ni ikindi. Ati urebye mu muziki nk'urugero, bano bahungu ba Tuff Gang bakoraga rap ari nayo rhythm and poetry, cyangwa se ubusizi buseguye inanga, bakabivanga bikabyara umuziki. Nge ndicara ndatekereza nti kuki ubusizi utavanga n'umuziki ahubwo bikabyara ubusizi? Aho rero niho nagiye ntekereza gukorana n'abahanzi no kwagura icyo gisata cy'ubusizi, kuko uyu munsi umuziki uri hejuru cyane kuruta ubusizi. Kandi ya mbere dusubiye mu mateka ya cyami, wasangaga ubusizi ariyo mwuga yonyine yabaga ibwami. Rumaga abona ko abasizi bakoranye n'abahanzi byafasha cyane kuzamura ubu bwoko bw'ubuhanzi mu by'ukuri butaboneka mu rubyiruko rwinshi muri iki gihe nk'uko ruri muri muzika. Kimwe mu bisigo bye byakunzwe cyane bikanamenyekana nicyo yise Umugore Si Umuntu. Iki ni kimwe mu bisigo bye bigaragara ko byakunzwe cyane kuri YouTube kuri channel ye nyine. Muri iki gisigo washaka kuvuga ubudasa bw'umugore warema mu imbogamizi zimwe na zimwe z'umubiri ujyanije n'umugabo, kandi umuco wato na hato ukagira ibyo umubuza gukora. Ati ariko tubona ko muri ibi bihe bashyiramo imbaraga kugira ngo mu ntambwe itewe habe harimo iyabo. Aho niho hari ubudasa bw'umugore nashatse gushingira hagati, kuko mu Kinyarwanda iyo uvuze uti uriya si umuntu ni nko kuvuga ngo uriya ni Imana y'u Rwanda, ni igitangaza. Ubusizi bigaragara ko abarimo mu Rwanda mu buryo bw'umwuga ari hafi ya ntabo, kandi abawukuramo amaramuko ujyanije n'umuziki cyangwa se ubundi buhanzi nabo baracyari bake cyane. Rumaga avuga ko ingorane ya mbere ariko bisaba amafaranga ko gukora ubusizi muri iki gihe bigendana no gukora n'amashusho ajyana n'igisigo. Ati n'ibigo bishobora ubushobozi bwabyo mu buhanzi ntabwo byari byatinyuka ubusizi ku bwa bw'uko bibaza bati nta bantu bashobora gukora ibihangano byinshi mu mwaka, aho niho dufite imbogamizi ikomeye. Yongeraho ati ikindi ni imyumvire itari yibirindura ngo bumve ko ubusizi atari bya bintu by'abasaza. Ntabwo ababyeyi bari bumva ko umwana yashibukana inganzo y'ubusizi ikaba yashyigikirwa nk'izindi nganzo zose, akabikora nk'ubuhanzi bwa mutunga ejo bukaba bwanamutungira n'umuryango. Reka noneho kubwira ubuzima bushaririye buteye agahinda uyu musizi yanyuzemo. Kugeza ubu Junior Rumaga ni umwe mu basizi bagezweho mu Rwanda, akaba uwa mbere wamuritse album y'ibisigo bye ndetse na vuba aha tariki 28 z'ukwa karindwi uyu mwaka arinda gusohora indi album. Uyu musore kandi akubutse ku mugabane w'u Burayi avuye mu bikorwa yari yaratumiwemo. Mu by'ukuri urwego agezeho rurashimishije cyane, ariko nyamara mbere y'uko tumumenya na mbere y'uko agera ahageze uyu munsi hari byinshi biteye agahinda yabayemo ndetse ari ibikomere yakuranye. Rumaga w'imyaka 24 y'amavuko avuga ko inganzo y'ahanini ayikomora ku buzima bushaririye yakuriyemo. Mu kiganiro n'umunyamakuru yashyuye ko ubwo yari afite imyaka 5 gusa y'amavuko yisanze atabana na se umubyara kuko yari yarabatanye na nyina. Uyu musore uvuka mu muryango w'abana batatu avuga ko yabanye na nyina mu buzima bugoye cyane ndetse aza kwimukira kwa nyirakuru. Gusa nabwo ntibyaje kugenda neza kuko uyu mukecuru nawe yaje gupfa. Nyuma y'uko nyirakuru yitabye Imana, ntabwo Rumaga yongeye gusubira kwa nyina, ahubwo yahise ayoboka iy'umujyi wa Kigali atangira gushakisha ubuzima nk'abandi bose. Mu mabyiruka ye Rumaga avuga ko atazibagirwa ubwo yari afite imyaka 10 ubwo yisangaga imbere y'urukiko ari kuburana na se umubyara. Ati
ibaze iyo umubyeyi wawe yanze kukwishyura amafaranga y'ishuri ntanashaka kumenya ko wiga ukisanga hagati yawe nawe ari leta uwo munsi ariyo yabaye umubyeyi ni ibintu biba bidakwiye icyakora nubwo anyuranye na se muri ibi avuga ko bitigeze bibateranya ngo abe yakumva mwanze nubwo atarezwe n'ababyeyi bombi Rumaga avuga ko ari uburenganzira bw'umwana kurerwa n'ababyeyi bose ati mu burere bw'umwana ari byinshi biba bikenewe hanyuma butangwa n'ababyeyi bombi n'igitsure cy'umugabo buri mwana wese akeneye gukurira mu rukundo rw'umuryango kugira ngo nawe azabashe kuruha bazabyara Rumaga avuga ko ari agahinda kuba ari umwana wakura akisanga atabana n'ababyeyi kandi bahari Rumaga kandi avuga ko nyina ari wamufashije gukira ibi bikomere kuko atigeze atuma atekereza ko amurira wenyine ko ngibyo ibya Junior Rumaga umusizi w'umuhanga n'ubuzima bwe muri rusange uyu ni umusozo w'ikiganiro wakoze kugikurikirana kuri Rwanda Today nitwa Oscar dushime nawe utaha Imana barinde.